Nakubwiye ko ngukunda, ntiwumva. Ubwira amagambo y'urukundo ntutungurwe, unyibutsa uwo nigeze gukunda. Iminsi ntimusige. Salama, Pre. Ntibishoboke ko Fresh, ko wabuze, simeze fresh. Narabuze. Umva mwana, njye ejo bundi namenye televiziyo. Uramenye itareba se? Gusa mwana, ni ibintu bisanzwe nawe byakubaho mwana, sibyo se? Umve ngo barankubise, n'ubu ngubu ndi kwicuza ikibuno kimwe, sibyo? Nta kuntu wamfasha ukamicumbiza? Warasaze? Urarwara? Maze iminsi 2 hanze mu rugo, banyirukanye kera. Wowe n'uyu munsi ngo ngwicumbe? Ese mwana, ko ntasubira mu rugo, ndarara ariko. Ndabizi se, ntabwo njye cyakoze. Reka mubwira inyakisa tuye hano hirya, iwabo ni hano hirya, twari twaramucitseho. Tujye tumwisurishe, ndabizi araduhicumbi. Siwumva se? Tujye tumwisurishe. Siwumva, ahubwo tugende. Twagiye. Kuko ntabwo narara hanze njye. Tugende. Twagiye, ni kureba ari intambara sonda. Ubundi se akose ubundi ko tuje gusura Nyakise ukaba murimo amafaranga, warayamwishyuye? Ntabwo ntayamwishyuye, gusa si urumva senkana y'abakibo. Prince, nishyuye singe nakuguje ujye kugura igisheke cy'imisagara. Mva mubwire mama, senkana yo ndacyayibuka, sibyo? Gusa ninyabona nzayagoreza, urabizi njye nawe njya nguheza. Okay, sawa, ubwo nyine ejo ni ugukora umutito. Ubwo reka nze neza n'ubu dutebe twicare, sibyo se? Iyo ndebye urukundo nkunda njyewe birandenga, nshaka inyitungano. Ay. Ese ngo byifashe bitaba, bro? Nabi kabisa yo. Fresh kabisa. Hari igikondo yagiye. Uyu ni umuragowe, twirirwa tuzanywaye ku mwana dusura igikoma. Hari ibyana se? Barahari kabisa, barahari. Fatika kabisa. Icyo udashaka. Wala. Cyakoze ndi kwipanga mani muri ino minsi mbese. Ni ukubogoha. Oya, nibyo, oya, nibyo. Nyakse. Kare papa. Ndavuze ngo jya koza biriya byombo. Oh, warasaze? Ibyo uri kubwira ngo noze ibyombo? Reka reka, biriya byombo ntabwo nabyose. Nakwiye ngo uguza n'umukozi unyigira yigengesa. None ushaka kungira uza wimemba ku kwezi se? Reka reka. Uramura kumborera kano gasaza mani. Kakavi akusiko abantu. Ni papa we. Ubwo rero ejo wabonye numi ikibiriti nkagenda ngakiza rugira ngo ibintu niko bizakomeza. Reka shwe uzabaririze, njyewe ntabyo nakoza. Sawa. Genda ubyiyogereze. Nyakise, twe rero reka tube twigendere. Twigendere. Tubona ibintu bitameze neza hano. Ibisazi by'iyi minsi sinzi ibintu biba byarihaye wallahi. Sawa, ubwo nyine turi kumwe nyine tu. Harimo ukoze kunsura nyine. Sawa. Nawe utama, nawe utama. Ntuzi ibyo. Uretse icyo ndumiwe, sinkubeshye, ni ukuri. Ubonye Nyakise uburyo akativiyeho? Ubundi abantu nka bariya nibo tundusha. Njye Nyakise ndamwemeye, sinkubeshye. Njye sinkubeshye mwana, njyewe nabonaga ndi kubonekerwa. Cyakoza mukatiye fresh, njye nari numiwe buriya. Cyakoze ibyo ngiye gukora mu rugo. Cyakoza bikoze fresh Nyakise, njye tujye tumwubaha ubu, tujye tumwubaha, ni ukuri kw'Imana. Umva nkubwiye, sibyo? Kubera ibintu Nyakise akoze, uyu munsi tugomba Kwishaka mugiye kuncumbikira.